Cyane rwose urukundo ngukunda ntirugira umupaka, naho uzajya hose uzarusangayo. Cyane rwose urukundo ngukunda ntirugira umupaka, naho uzajya hose uzarusangayo. Ngira ngo nawe urabizi nakubonye mu benshi, numva uranyuze, numva unsakayemo. Cyane rwose urukundo ngukunda ntirugira umupaka, naho uzajya hose uzarusangayo. Sinzakwita shu, sinzakwita sheri, sinzakwita hani, njye nzakwita inyamibwa ibasumba. Mugore mwiza mu mafunguro yose uzajya utegura, ntugashyiremo umunyu, ntugashyiremo urusenda, ntugashyiremo igitunguru, ntugashyiremo ibirungo, uburyohe bwa mbere ni wowe. Cyane rwose urukundo ngukunda ntirugira umupaka, naho uzajya hose uzarusangayo, uzarusangayo, uzarusangayo. Zaninka we, zaninka we, nshaka kukuririmbira. Zaninka we, nshaka kugumana nawe. Nabonye indoro yawe inganzira nyiregeta, mbonye inseko yawe ntangira kuririmba. Nyabuso baruta inshuro igihumbi. Zaninka we, Ndashaka kukuririmbira. Zaninka we, ngwino amata akabasha inkanda. Nageze amahanga menshi nshakisha uwakuruta, nyamara nasoje nta n'umwe mbonye. Ubaruta inshuro igihumbi, ngwino mata akabasha inkanda, ngwino bwiza bwuzuye uburyohe, ngwino uwo nakunze nkashira numva. Ngwino we, maze ngwino umumararungu, ngwino uwantwaye umutima. Zaninka we, nshaka kukuririmbira. Zaninka we, ngwino bwiza bwuzuye uburyohe, nabonye indoro yawe inganzira nyirigita, mbonye inseko yawe ntangira kuririmba. Nyabuso ubaruta inshuro igihumbi, ngwino umurangamirwa, ngwino umuhorakeye, ngwino nkundirwa kurusha. Ngwino nguteteshe, ngwino nkuvugire ibisigo, ngwino ngucurangire inanga. Zaninka mama we, Zaninka we, Zaninka mama Zaninka. Oh, yeah, yeah, yeah. Irya nkuza ya mwezi ko yakuje ibyariho birigenza, uri mwiza nkuza ya mwezi. Mu mwaro w'inyange, uw'inyange ziroheyeho, uri mwiza nkuza ya mweze. Ntuzokirema kuje nyamunagi byariho turigenza, ntuza rudateba n'imbaraga ingana zitungwa n'amakuzo ndutira narihanganye, rutembereza gutembagaza kugiha n'amakwa rurengera rucikiza gucika n'inka kumugere wa muhanda, ruvugiza birindo mu gihumbi cy'umukiro. Nta nama y'abasamira ko baraguza bashyikiwe. Mvumbe ntanyoye bagabo, uri mwiza nkuza yamwe. Irya nkuza ya mwezi. Ko yakuje bigango uri mwiza nkuza ya mweze yeah. Mu mwaro w'inyange ziroheyeho uri mwiza nkuza ya mweze yeah. Akebutse ndebye ndo y'icyo kibibi cyamubimbuye mu buranga, kikamurangira mu gituza, kikamutembera mu mukondo. Ndumva inkongi ndemye mikobi, kibatsi kimba mba mu gihumbi. Ni igicumbi gicunda ituze, n'igicaniro cy'urukundo. Yarugukwiza rukakotsa, ntunakanguke ngo urwiku ukarwitegeza, rugatwikuka umuririmbo ugashyurore, umuririmbo ugashyurorimbi. Ijoro rikimo kukimura uwankira, nurane ibihinda akama umwanya wo kumuhimba. Namuhera ugihumura umunsi ukira nkimuhugiye. Naramubonye ngavuna umuringa, nyabutse atangira akaririmbo. Nsanze arihogoza ndatuza, nkomeza kumva uwo muhogo nzuko nakara ngamiye ibyo byiza, suma wese mugwa mu byano. Nsanze ari ijuru ry'umwezi, nanjye mpimbi iraho uwo mwato. Niko kumwita umwanga kurutwa, nsubiye mwita marebera, nsubiye mwita marebera. Ikanda atemba uwamaribore, n'umutako urutanisha n'ubutijima bw'urukundo. Ayiwe ikoresheje amashyi gusa. None ngiye gukomera amashyi twagiye. Mbabarira cyane mudaki. Mbabarira cyane yakomenge mbigufashe. Noneho iriya mbyino iyo nyumva nkongera nkagaruramo ariya magambo ni igitanda. Kuko nakarangamiye ibyo byiza soma wese mugwa mu byana cyane arasurumbira ntiyamenye igihe yahagera. Kuko nakarangamiye ibyo byiza soma wese mugwa mu byano, nsanze ari ijoro ry'umwezi, nanjye mpimbiraho umwando. Niko kumwe tumwahanga kurutwa, nsubiye mwitamarebera, nsubiye mwitamarebera, kandi atemba amaribori. Umva abanyarwanda dufite ubukungu, dufite ubukire, kandi turakira bitarenze icyumweru kiza. Turakiza ahubwo turakize. Gukira nuku, gukira nuguhazwa n'ibyo ufite, gukira nugutungana, gukira nukutazinga umunya, gukira nukuba neza. Nshuti bakunzi bacu, hari ababaza ngo mu byano ni ngo naha bahabwiwe n'iki? Nagize buri kuri TV. Uzi wari uzi ko uri kuri tele. Mu byano ni mena ahangaha cyane. Mu bituza cyane ahantu bita mu byano. Ni ahantu mu bituza bimwe by'imfura ariko. Bimwe by'imfura ubona ko byaciye ibintu. Nk'ibyande. Nk'ibyande. Rekera. Ndanze. Inshuti bakunzi ba Radio Rwanda, igitaramo rero kiba cyuzuyemo ubuhanga, ariko hakabamo no gutebya, hakabamo no guseka, hakabamo ibyo byose ni ibyarangaga, ni n'ibiranga, si ibyarangaga gusa, ahubwo ni n'ibiranga birakomera cyane. Aho kuri ubu ngubu ni tuvuga ko akenshi ari rwinshi. Birakomeraho ubu ngubu ugira utyo ukajya kuganiriza umuntu ushaka kumukubita agaparu, urumva wakamukubita ukabona zoye mu nkanyari. Abantu badakina, abantu bumye agahanga. Umuryango cyane cyane umuryango nyarwanda ntukeneye abantu nk'abo. Umuntu uganiriza ukabona bihinduye birebire, ati ndabijyana mu rukiko, ati ntanagukubita, ati ntanagusekura. Watekereza ukuntu bikoranye umutima mwiza cyane, ukavuga uti ubu muntu burajya he, ubu muntu burajya he. Naramubonye agoroye ikime, anyabutse ndebye icyo kibibi, icyo mubimbuye mu buranga, ikikamura ngira mu gituza, kikamute mu mukondo, ndumva inkongi ndemye mikobi, ikibatsi kimbamba mu gihumbi, ni igicumbi igicundi tuze, ni igicaniro cy'urukundo, yarugukwize rukakotsa, nunakanguke ngurwikumu, urukarwite ngeza rugatwikuku umuriri mbugashyururimu, kumuriri mbugashyururimi, ijoro rikimukukimura tuwanyira n'ibihinda, akamu mwanya wo kumuhimba, namuhera mu gihumura, ng'umunsi ukira nyimuhugiyeho, naramubonye abona umuringa, ndabutswe atangira akaririmbo, nsanze arihogoza ndatuza, nkomeza kumva uwo muhogo atunze uko nakara, ngamiye ibyo byiza, nsumba wese mugwa mu byano, nsanze ari ijuru ry'umwezi, nanjye mpimbiraho umwato, niko kumwidumanga kuri utwansubiye mwitama yera, nsubiye mwitama yera, ndatemba ho muri bo nkuri.